bakunzi bacu, bakunzi imirongo yacu YouTube, kuri Ganza, kuri Tsinda, mwese mwese turabashuhuje n'ahandi. N'indi cano yahindutse muzasanga icaho ibiganiro byihuse cyane bitoya mwirongi, mwese turabashuhuje cyane. Mwirongi ongeraho TV nayo niho ibiganiro biri kwikire byihuse cyane, bitarimo ubusobanuro bwinshi cyane, ahubwo ari amakuru yihuse. Tubasuhuza rero muri mu Rwanda hirya no hino, mu ntara no mu turere, ndetse nongera tubasuhuza abari hirya no hino mu isi, mu bihugu bigiye bitandukanye. Twari tugiye mu biganiro cyangwa se tugiye mu makuru yiriwe hano, ni inkuru y'akababaro duhise dukubitana nayo y'umusaza Ezra Mpyisi. Aramaze imyaka 102, iyo tuvuga ngo yaramaze 102 imyaka, nuko nyine atarakiriho, atakiri ku isi. Ni inkuru yari guhita yita hano ku binyamakuru by'hano mu Rwanda bigiye binyuranye, cyamaze kuyitangaza. Ubushize bari batangiye bavuga bati Ezra Mpyisi yatabarutse, yagiye. None n'ubu ngubu koko abaze Mpyisi bagiraho barabujya ku musore avuga ati reka reka ntago napfuye, ndiho, ndakomeye. Ariko cyo gihe cyari igihuha, none dore igihuha kibyaye urupfu. Nyuma ndumva atari igihuha, kuko ibinyamakuru binyuranye hano mu Rwanda byamaze gutangaza urupfu rwa Ezra Mpyisi, Pastor Ezra Mpyisi. Wagiye avuga amagambo akakaye hano mu Rwanda nerekana ati abanyarwanda nimutabana, ati ko twagiye arabivuze ngira ngo muri video yigeze guhitisha hari byinshi bizajya bitira kuri Ezra Mpyisi. Ndetse rimwe wabona n'akantu gashakashokeje kirimwe umuntu akandika akantu gashekeje hirya gashyira Ezra Mpyisi rwose. Ariko impanuro aherutse guha gutanga mu Rwanda ati ko twahunze igihe kiniki tugahunga muri ibi bihe, ati ubu noneho twajya he, ati noneho twajya he, ati Uganda se, Burundi se, Tanzania se, Kenya se, ati wapi. Kugira ngo icyo ngicyo cyo ni ikintu kivugiwe muri video ye, nk'impanuro cyangwa se ibyo yerekaga abantu, abo yerekaga barabiza, avuga ati ibyo aribyo byose dukwiriye gushakisha uburyo tubana neza kurusha uko twahora dutekereza ibibazo byinshi, cyangwa se tukaharanira uko abantu bakabanye neza. Mbega ni nk'impanuro yatangaga, yakunda gutanga impanuro. Rero abenshi bavuze bati ubu ni ubuhanuzi bwa Ezra Mpyisi yasize ahanuye, hari byinshi agenda agarukaho. Kandi mu mvugo ubona zisekeje, wivugiraga rwose mu buryo nta kintu ibintu bimubwiye, mbiga yivugira uko abyumva nk'umuntu w'umusaza apfuye afite imyaka 102. Wowe wenda zi imyaka yavukiyemo ko ni umuntu wakuze, nibura amenya ubwenge, akura mu bihabo umukarani bwama biki byose, ajya kuzana umugogo w'umwami Kigeri muri Amerika, arawuzana aruherekeza Mpyisi, bakamubaza bati byari bimeze bita ati sindi umwiru. Ni ibintu byinshi nyine twagiye bimenyekana kuri Mpyisi atabaruza afite imyaka 102. Ibyo ari byose abantu benshi barabiza. Hano rero Radio TV niyatangaje inkuru mu gihe tukiboneye inkuru, ati inkuru y'akababaro mu busaza umukozi w'Imana Pastor Ezra Mpyisi wari umwe mu bazi amateka y'u Rwanda rwo hambere, wakunzwe na benshi kubera ibiganiro bye, yitabye Imana ku myaka 102. Reka natwe tuvuge tuti Imana imuhe iruhuko ridashira, cyangwa aruhukire mu mahoro Pastor Ezra Mpyisi, ngira ngo hari byinshi abantu benshi bari bamuziho. Igihe nacyo rero cyari cyanditse iyi nkuru, nacyo cyakoze kuri iyo nkuru yuko kivuga kiti Pastor Ezra Mpyisi yitabye Imana. Abantu batari bakeya nabo rwose baje ku iyo nkuru bati ripu, tujye twemera igihe cyari kigeze. Ndumva bitababaje, ripu inzu y'ibitabo, aruhukire mu mahoro. Niba hari igitabo rero yanditse, abantu wenda bazajya bagisoma. Ariko ikibazo ni ukugira ngo umuntu w'inararibonye, umusaza wa kera cyangwa se uzi ibintu cyane, ariko byinshi bye yabivugaga. Gusa ariko igihe bigendanye cyane cyane n'iyobokamana, nta mateka yibandagaho. Imana imwakire mu bayo disi ubwo aheruka kuvugira mu bitangazamakuru, yavugaga ko abamwifuriza gupfa ari abambari ba shitani. Igendere muzehe wacu ruhuke ridashira. Ni uwo nguwo ubivuga waramutabara akavuga ati yo, ati noyo mfura yari isigaye mu Batutsi, umugabo wagiraga ukuri kandi yarangwaga no kumenya gusoma ibihe byose ibyahise ibiriho
nibizaza agiye yari umuhanga nyagasani amwiyereke iteka ribuka bamubaza bati mpisi ko ati ko ati ko mwagize mwagiye kuburana umugogo w'umwami ntago muzaje ntago buri abaza ati murumva baza ati umva kicucu ati bari tuwo umuntu wa mutsindo kifuza kwa jurira sha ati dutomboye ntibajurira no kuvuga ngo rero uyu ngo yavuga ati mwakire mbayo disi ngubwo aheruka kugira mu bitangaza makuru yavuga ko abamwifuriza gupfa ari abambare ba shitani igende icyo gihe nyine bavuga ko yapfuye ariko ntiyatabaruka aravuga n'aravuga muhoraho mutabaruka aravuga ati nyoyo mfungo niyo mfura yari sigaye mu batutsi umugabo wagira gukuri kandi warangaga no kumenya gusoma ibihe byose ibyahise n'ibiriho n'ibizazagiye yari umuha hano nkisi abantu bazagira none bamwibukira avuga bati yavuze ati mu moko yose ntaho hataba imigoryi ati mu bazungu zabamo uzabisangamo mu biraburu uzabisangamo ati mu bahutu uzabasangamo mu batutsi uzabasangamo mu batutsi uzabasangamo kimwe nuko imfuru uzazisanga mu moko yose mu bahutu mu batutsi mu batwa mu bazungu no mu birabura nkuko abagomo uzabasanga ahantu hose ati ikintu cya mbere ni ukumenya uwiteka gusa ubona ko mpyisi yigiriye mu bintu by'Imana cyane nibyo yari yabiyemewe niwe myaka 100 yarayigejeje Imana imuheruko ridashira imyaka 100 ariko gusa nuko wenda mu Rwanda abantu batavugwa imyaka 100 buri hari abantu benshi bayifite babasaza bari mu byaro rwose batanazi n'igihe banavukiye wanasanga baranavutse na mbere ya mpyisi iyi ni inkuru y'akababaro rero muri rusange iri kuvugwa hano mu Rwanda y'akababaro nuko rero ezira mpyisi Imana imuheruko ridashira tuzatumwibukira ku bintu byinshi wenda rimwe tuzagaruka ku tuntu twinshi yagiye avuga ariko ikintu kizirikanwa cyane ubona abantu bakwiriye no kumva kandi gikose yasize abwiye abantu mwahungira he biramutse bibaye ngombwa ko ibi bigenda gutya kenyasi baratwakiriye iki niki icyo bishatse kuvuga iki ese mubona impanuro mpisi yasize atanze turamutse turebye neza nta kintu isobanuye ibibazo dufitanye na Tanzania Burundi Tanzania jo bunemeruka kumva ni sinzi ikintu bavugaga muri kubibona mu mitangaza makuru Burundi uko bimeze Kongo uko bimeze Uganda uko bimeze mu minsi yashize nta wamenya burya uko ibintu bimeze ngaho rero reka tutegereze turebe ariko Imana niyo igena byose gusa icyo twahakwiriye kureba cyane kurusha ibindi nicyo umukuru yavuze cyangwa se natwe icyo tureba tukagomba kugira ibitekerezo tukagira n'ubwenge nuko rero ku nkuru ya Ezira reka tumubwire Imana imwakire mu bayo kandi buryo ugiye mu muco wa Kinyarwanda bana abanyarwanda baramusabira ati wigendere neza nyambona n'umuntu nubwo yaba yari igisebe yari iki yarameza atakapfa abantu basigara bavuga ibyiza bye kurusha ibibi byose ariko hari abapfa rwose bitewe n'uburyo yapfuye n'icyo yari aricyo ugasanga abantu banze kuripfana bakavuga bati rwose uyu muntu yarameze gutya ibyo byari bimeze gutya ntago byareshyashya ariko akenshi abanyarwanda buryo umuntu bajya kuvuga gutyo nuko yarazengereje abantu yarabakoze ibikorwa bibi n'ibidakorerwaho nuko rero ibintu ntago byoroshye iyi minsi ndabona umwaka utangiye utwara umuntu uzwi nyako ushize atwaye abantu benshi cyane atwaye batwagira mungu utwara bane utwara bande uyu mwaka utangirana na David ariye David yagiye mu uyu mwaka cyangwa n'umwaka ushize David Ngendahimana abantu twari tuzi nuko rero nicyo gihe burya isi iyo gihe cyo kurangira cyangwa se cyo kurangiza ubuzima bwawe ku isi cyageze nuko uragenda umuntu aba yagiye yabaho mu isi bavuga ngo isi ngo uzayirirwamo ariko ntuzayiraramo cyangwa uzayiraramo ariko ntuzayirirwamo niko rero isi iteye burya iby'isi nizunguruka uko twagenda kose burya aho kugira ngo umuntu njya nkunda kubibwira abantu aho kugira ngo ubeho wizunguruka uhemuka waba ugira neza kubera ko aho wicaye ugiye kureba abantu bahicaye ku visi yaremwa ushobora gusanga utari n'uw'ibihumbi ijana utari n'uwa miliyoni haraciye abantu benshi cyane aho uryamye
aho ugize gute icyubahiro ufite cyagizwe na benje ariko utamenya nubwo aho ubu ngubu butaka bamushyizemo. Ni ibintu byinshi cyane ngira ngo tuzi, niyo mpamvu dukwiriye guharanira yuko tubana neza mu mahoro, kubera ko iyo urupfu burya ngo rutaza kubaho ntabwo byari koroha. Ariko ikibazo cy'abantu bari ku isi cyose mu buzima bwose tubamo, iherezo rya byose ni iki? Ni urupfu. Mujye mubaho, mutange, mugire mute, n'ibindi n'ibindi. Gato rero hari abantu banyandikira nko kuri telefoni isanzwe direct atari kuri WhatsApp, ambaza nka nimero y'umuntu, kumusubiza uyu ntibyashoboka bitewe naho ari, kubera ko kwahamagara no kohereza message bigora. Mujye munyandikira kuri WhatsApp, izo nimero mba mubona ziba ziri kuri WhatsApp, mujye munyandikira kuri WhatsApp niho byoroha kugira ngo mbasubize. Cyangwa munyandikire kuri Facebook niba kuri WhatsApp bigize, kuko iyo unyandikiye unyoherereje message kuri telefone direct, kwa kundi wohereza kuri telefone atari kuri WhatsApp, telefone kwa kundi ubona nimero ugahita wohereza utakoresheje WhatsApp, aho ngaho udashobora kubona igisubizo, kubera ko uri mu Rwanda byakoroha, kuko guhamagarana mu Rwanda biroha, ariko uri hanze ntabwo naguhamagara telefone bisanzwe atari WhatsApp. Icyo kintu nagira ngo nkibutse abantu batwandikira batubaza nka nimero y'umuntu runaka, cyangwa se batubaza bimeze bite akohereza message kuri telefone isa mu rwa buryo busanzwe, nkuko ushobora guhita ufata telefone ukandika nimero y'umuntu ugakompoza ugahita uhamagara ugakora call, ariko iyo ushyizemo ujya kuri WhatsApp ukakoresha WhatsApp, niyo communication dukoresha hano itworohera itaduhenze. Twigire rero mpyisi ezira, Imana imwakire kandi muri iruhuko ridashira. Twigire New York rero, Donald Trump urukiko rwaho rwategetse ko Donald Trump wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika kwishyura umunyamakuru Elizabeth Jean Carroll miliyoni 83 z'amadolari angana na miliyari 1,600,000 nyuma yo kwemeza ko yamuharabitse. Amafaranga ni menshi Donald Trump bamuciye, ni amafaranga menshi ni amafaranga menshi cyane, ahubwo bumenya Donald yafite. Hano rero ndabona inkuru nanone zivuga ngo Abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda bagera ngo kuri 5,000 nibo bitezwe ko bazitabira Rwanda Day igiye kuba ku nshuro ya 11 i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abanyarwanda 5,000 Rwanda Day yabaye 5,000, ariko Rwanda Day hano bajya bashyira itangazo ukuntu Rwanda Day bayijya muri mu Rwanda ijya mwatara. Umuntu abajije nihe bayandikira no kurobanura intore, ariko buriya sinzi niba wari wese sinzi niba buriya byapfa kwemera ko ajyamo muri Rwanda Day wari we wese niba bishoboka. Amakuru akomeza kuvugwa hano wande horo iyo inkuru harimo ngo mu gihe abatuye mu murenge wa Nasho mu karere ka Kirehe bavuga ko bugarijwe n'inzoka zibaruma zibasanze mu nzu. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima muri Rwanda RBC kirasaba abarumwa n'inzoka gucika ku muco wo kujya kwigomboza mu bavuzi gakondo, ahubwo bakihutira kugana amavuriro abegereye. Ariko rero bavuzi gakondo baravuga nabonye arizo ko ari imiti baguha inzoka ntikuriye yakuboneka igihunga y'ibyatsi, kandi y'ibyatsi burya inzoka zi mu Rwanda Abanyarwanda ukuntu bari bazi bavura nubwo muvandimwe bakajya mu bavuzi gakondo, ariko kubona yagutabara mu buryo bwihuse nabyo byabasaho. Ariko niba ubwo bugomboro koko mukibwibuka, kuko ndibuka kera bahaga umuti umuntu inzoka yanamubona igahunga ikirukanka pe ukabugomboye neza. Noneho hari abaturage bo mu murenge wa Coco ho mu karere ka Gakenke baratabaza inzara, nyuma barataka inzara nyuma yo kwibasirwa n'ibiza cy'urubura umwaka ushize, ndetse n'inkunga bagenewe yo kubagoboka ikikubirwa na bamwe abandi bakayibura kugeza ubwo bayirwaniye maze abadafite imbaraga bagataha ntayo babonye. Ejo bundi nabonye muri intuza muri yanama nkuru y'umushyikirano uriya mu minisitiri ngo ushinzwe ibikingwa avuga ngo Rwanda ngo Abanyarwanda barihagije ngo barejeje ngo umusaruro hano si mu Rwanda, ko Abanyarwanda banywa amata ngo ni bari 80% ku ijana. Ariko aba bantu njya mvuga nimenya hari abantu bitwa Abanyarwanda abandi tubyibe abandi ari ukubeshya, ari Abanyarwanda n'abatari Abanyarwanda. Iyo uvuga ngo Abanyarwanda ngo banywa ngo litiro oya nako si 80% ku ijana, banywa ngo litiro 70 na zingahe
buri munyarwanda nkonwa litiro 70 na zingana n'ibyo 40 na banga ahubwo ni jana kwijana banwa 70 na zingana n'atari 40 na zingahe uko yabivugaga ubusa bana bari gutaka inzara ayo mata yagiye hehe kuki bari gutaka inzara ayo mata arahari bagataka inzara umusaruro warabonetse bagataka inzara ndabiza ubushize urubura rwarakubise rwica ibintu imbuto zirahubagurika keretse utabizi natwe wacu rwarahageze bavuga ko mu gitondo cyo kuri wa gatandatu ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu mazi rikomeje gushakisha abaturage baraye barohamye mu kiyaga cya Mugesera aho hamaze kuboneka abandi babiri biyongera kuri batandatu baraye babonetse bapfuye hano rero ni kiyaga cya Mugesera hariya mu rasirazuba cyagize gute cyaguyemo abantu benshi bamwe bararopfa abandi baragira no ni inkuru yavugaga yuko ku mugoroba kuri wa gatanu ari kwa gatanu mu murenge wa Karenge mu karere ka Rwamagana mu kiyaga cya Mugesera habaye rero impanuka y'ubwato abantu batandatu barapfa naho abandi 31 bavanwamo ari bazima abantu barindwi bo barohamye nibo ataraboneka bakaba bakiri mu gushakishwa ntago byoroshye bavuga rero ko mu gihe RBS ubuzima nibyo bigendanye ni Burera bamenye ko bagenda bacika ikorerwa ryayo munda inzoka munda nanga bavuga ko mu gihe ubuzima gisinzwe ubuzima RBS kigaragaza ko uturere dukoresha cyane cyane ifumbire iyo mu bwiherero turi mu twibasiwe cyane n'inzoka zo munda abahinzi bo mu murenge wa Cyanika mu karere ka Burera baremeza ko bagenda bacika kwikoreshwa rya yagoko ngo iki mu RBS kigaragaza ko uturere cyane dukoresha ifumbire yo mu bwiherero ngo rero barwa ubusa mugiye kwirengagiza yuko abantu kubera kunywa amazi y'ibiziba ariko ascaris ziva hehe n'ikindi kintu ntago tukemeranywaho zanzoka bita za ascaris tuzano ziva zuzisuruse zayo mu bishanga mu biziba biraho ngaho mu biki kuryo udakarabye ibintu byose bigenanye n'umwanda amazi adatetse amazi mabi yanduye nubundi n'ugutakoresha iyo fumbire izo nzoka tuzi ko zihari abantu kera banyaga ku misozi nubundi wasaba mu byaro bahituma abantu biyereraga mu rutoki akagenda kiherera mu gihanda cy'insina batagira intuza ibyo byabaga hano henshi turabizi none ko kubera ko ngo abantu ngo bakoresha ifumbire y'ifumbire se bani ba niba bimaze igihe ari igihe burya bwiherero bushobora kuba butewe n'imyaka none numvise ngo inkari ngo n'ifumbire ngo abantu bicikeho abantu bakwivuje inzoka ariko ikigaragara aha ngaha ni uko kwirengagiza ubuzima abantu babayeho mu n'amazi bari kunywa y'ibirohwa bari gukoresha y'ibirohwa none se iyo fumbire none se iyo fumbire niyiteza ayo mazi kwandura niyiteza umwanda aya aha ngaha twaba turi kwirengagiza cyane ahubwo baragira ngo ikigaragara mu guri fumbire mvaruganda ifumbire mvaruganda iyo nta consequence negative igira ku muntu ko ari cyo nanone kibazwaho ku mantere nizanyu kandi tubahaye ikaze mwese mu biganiro byacu mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu hano ku mwirongi mugeho TV mukore subscribe ku bwinshi cyane gihaboneka amakuru yihuse kandi amakuru anyorosheje hano mu murengero wa Ndera akarere ka Gasabo havugwa inkuru y'umugabo bikekwa ko yatwikiye abana babiri n'umugore we mu nzu babagamo nawe yikingiraniramo birangira bose uko ari bane bapfuye ibyo nibyo bibazo by'abanyarwanda mubwira hari abahinzi rero b'ibigori bo mu murenge wa Nyabimata ho mu karere ka Nyaruguru bavuga ko imbuto y'ibigori bahawe muri iki gihembwe yababereye mbi ku buryo bamwe bari no kubyahirira inka ngo kuko nta musaruro babitezeho bakavuga ko ari ikibazo batangiye guhura nacyo aho rero nabiyumva namwe murabyumva nyine ku buzima bumeze ntago byoroshye abo nabahinzi batangiye kuyahirira ibigori inka birakomeye rero byahindutse ibyari ibigori byahindutse ifumbire cyahindutse ubwatsi bw'inka nuko rero ndumva tuganiriye mu buryo bugaragara byinshi binyuranye kwahereye ku nkuru y'umusaza nzira mpyisi igihe cye cyashoje ku isi ariko abandi miryango ye yihangane kandi aruhukire mu mahoro buriya ni igihe kandi we yaranakuze yego nubwo ugiye bababajije abantu
ariko burya ntakenyutse uko bimeze agiye yarakuze. Mane barinde rero kandi rinde namwe mwese. Mwongere mbibutse gukora subscribe ku Mwirongi TV, mujyeho mukore subscribe, kuri Ganza mukore subscribe, kuri Tsinda mukore subscribe, zose ni shene zacu. Imana ikomeze barinde kandi Imana ikomeze ibane namwe aho muri hose, aho muri mu Rwanda ndetse naho muri hirya no hino ku isi. Tuzadukumburana kandi tujye dukomeza dusuhuzanye. Mwongere mbasabe mwese mwese aho muri abanyandikira direct kuri telefone. Ntago biragoranye, ntago bishoboka kubasubiza ntabonye WhatsApp yawe. Mujye munyandikira via WhatsApp niho nzajya mbasubiza. Mukomeze rero mugire ibihe byiza kandi munogerwe n'ibiganiro byacu. Nimwize rwose bwa Perezida Peace imbere akuri ikiganiro nahagaruka jaho.